Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose cyiswe itangiriro ku gice cyawo cya 27. Isaka ashaje amaso ye amaze kuba ibirorirori ahamagara imfura ye Esawo ati mwana wanjye aritaba ati karame aramubwira ati dore ndi umusaza sinzi igihe nzapfira none ndakwinginze enda ibyo uhigisha ikirimba cyawe n'umuheto wawe ujye mu ishyamba umigire y'umuhigo unekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha ntarapfa. Rebeka yumvise akabwira umwana we Sawo. Esawo ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati numvishe so abwire Sawo mwene so ati migurira umuhigo unekere inyama ziryoshye nzirye nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko noneho mwana wanjye wumvira ibyo ngiye kugutegeka jya mu mukumbi unzanira abana b'ihene beza babiri nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'iza kunda nawe uzishyire so azirye aguheshe umugisha atarapfa. Yakobo asubiza Rebeka nyina ati dore Esawu mukuru wanjye n'icyoya njyeweho umubiri wanjye n'umurembe ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Nyina aramubwira ati mwana wanjye umuvumo wawe abari njyubaho nyumvira gusa ugende uzinzanire. Aragenda arazizana ziha nyina nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye iyo yari afite mu nzu ayambika Yakobo umuhererezi kandi ashyira impu z'aba bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze.